babita Hadzabe tribe cyangwa abo mu bwoko bwa Hadzabe bibera mu majyaruguru ya Tanzania hafi n'ikiyaga cyitwa EAS bwa bazi Tanzania murahasi. Aba bantu rero bibereye mu buzima butangaje tugiye kureba. Bo ntuzababwira ibyo guhinga, ntuzababwira bije y'igihugu, ntuzababwira kwiga, ntuzababwira ibijyanye na tekinoloji. Oya, ibyo bakubwira ko ari ukwica umuco wabo gakondo. Ntibajya guhinga kandi ntibanorora. Akenshi ahubwo usanga bibereye ku butaka bwabo, bibera ku butaka, biberaho mu buzima duheruka mu myaka ibihumbi bitatu ishize. Mu gitondo rero hakiye bafata imyambi n'imiheto bakajya guhiga, ubwo ni ku bagabo cyangwa abasore. Abangaba rero mu gitondo iyo babyutse baragenda bakajya guhiga inyamaswa, hari igihe bagira ibyago ntibabone umuhigo bagatahira aho ngaho. Abangaba rero bo mu bwoko bwa Hadzabe baba mu gihugu cya Tanzania, ntabwo bajya bakoresha nk'imbunda cyangwa amasasu cyangwa imitego. Oya, bo bakoresha ibikoresho twabonye haruguru ari byo imyambi n'imiheto bo bakoresha. Akenshi bo usanga imibereho yabo ya buri munsi ni ukwihigira, ni ukujya guhiga nta kindi. Oya, ntuzabwira ibindi, ni ukujya guhiga nk'uko mu buzima bwacu twebwe busanzwe twe twitwa ko twateye imbere. Usanga yenda mu gitondo urabyuka ukavuga uti ndajya mu mujyi cyangwa n'ahandi hose njye kureba abakozi banjye cyangwa ngo njye gukora akazi kanjye ka buri munsi kuri mashini. Oya, bo mu gitondo bo babyuka bajya guhiga, niko kazi kabo. Ko ubwo ni kubagabo. Kubagore bo babyuka bajya gusoroma imbuto, bo basoroma imbuto. Abagabo bo icyo bakora ni ukujya guhiga no kujya guhakura nta kindi, ntuzababaze ibindi. Muri ubu bwoko rero bwitwa Hadzabe, abagabo nk'uko tumaze kubibona nibo bajya guhiga, bajya guhiga bakajya no guhakura. Ariko abagore bo bakora iyindi mirimo isigaye yo mu rugo, cyangwa baba batari mu rugo bakajya kugira gute, bakajya gusoroma imbuto. Igitangaje kuri aba bantu rero imigabo n'imigambi yabo bo twebwe twitwa ko ngo twateye imbere, ngo dusobanutse, ngo tugire urukundo. Oya, bo kubana babo bo bitandukanye natwe. Twebwe uravuga ati umwana wanjye nageze imyaka itatu, dore ubu byaratangiye nabi imyaka ibiri bajya kwiga. Bo ku myaka itanu itandatu ikibaho bo bajya kubatoza guhiga no gutega inyamaswa. Mu gihe bagejeje mu myaka icumi, baba bamaze gukamirika, bo bafata imyambi n'imiheto bakaba bakurikira urungano cyangwa bagakurikira abandi abagabo bo bakajya nabo bakajya guhiga. Nuko ubuzima bwabo bumeze. Mu gihe twebwe uvuga ngo umwana wanjye ngo nzamujyana muri nasare, nimuvana muri nasare ngo njye kwiga ngo muri baby ngo muri top ngo nahava ngo arajya ngo mu primary one, oya, ibyo ntuzabibabwira. Ibyo ngibyo byo ntabwo ari ibyabo, bafite ukuntu babayeho mu buzima bwabo. Abangaba rero uburyo rero banabayeho mu muhigo wabo. Akenshi twebwe twitwa ko twateye imbere, ndareka tuvuge nko mu Rwanda hano, mu gihe umuntu yagutekeye inkoko aba yakubashye cyane. Ariko bo inyama yabo iba ibagwa ku mutima cyangwa ibagwa ku nzoka, ku buryo iyo bayibonye bayihize bakayifatisha babonye ibyo kurya byiza cyane. Bo akenshi usanga birira inguge n'inkende. Inguge n'inkende kabisa, bo ni byo biryo byabo bikomeye cyane, bo mu gihe twebwe uvuga ati akaguru ka ruhaya
njyewe kangwa neza cyangwa inkoko oya ntuzababwira iby'inkoko oya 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 bo bibera mu kurya inkende cyangwa baboon cyangwa inguge ari kubundi mu buzima bwabo busanzwe Hadzabe tribe cyangwa abo mu bwoko bwa Hadzabe nta kintu bakatira ni wa mugande babukungumane ngo ni ngo wote nyama ngo byose ni inyama nta nyama nimwe bakatira buri kintu cyose bahuye nacyo barahiga usibyenda abantu bagenzi babo ninyoni nazo ntago bazica ku ruhande ibintu byose babonye muri community yabo cyangwa aho batuye abegereye baheha abegereye nta kindi baragihiga bakakirya niba ntacyo bakatira aho rero batuye akeshi usanga harangwa nk'icyo bita antelope cyangwa impara impara akeshi usanga arizo ziganje ahantu babakiyane iyo bafashe rero impara kuribuga kubgaho baba bumva bakubaciye agahigo kuko ubu impara ni nini cyane ugeranyije n'inguge cyangwa inkende bo bahita babihereza ikiruhuko bakavuga bati nyuma y'iminsi 3 nibwo tuzongera guhiga kuri bo baba ni nko kuba buri umucuruzi usanzwe wunguka yenda nk'ibihumbi nk'icumi ku munsi none umunsi umwe wakunguka miliyoni urumva ushobora kwihanga ku nju y'ukwezi kose cyangwa amezi abiri udakora ariko ntimuzabigenze mutyo ibo niko bo bakora abo muri Hadzabe tribe nkuko twabibonye rero ubuzima bwabo ari umuhigo ari uguhiga ariko babayeho babyuka bo babya guhiga nkuko abasirimu cyangwa abitwa ko bateye imbere abyuka mu gitondo yatse imodoka ajya ku kazi na mashini cyangwa n'umwiko ku bafundi cyangwa bitewe n'ibindi ukora bo babyuka bafata imiheto n'amacumu n'imyambi bajya guhiga rero akenshi usanga bo baba bakunda kwinywa gusmokinga bwo no gutumura kwabyita nko gutumura ya twabyita nko gutumura gutumura rero bo bibafasha iki bo baba bumva gutumura bo bizera yuko mu myemerere yabo gakondo bavuga yuko iyo utumuye itabi reka tubyite itabi ariko ntago ari iki gikamba bo banywa bo yabo bafite ibindi bibabi bazingazinga bakanywa bizerera yuko bizereramo bavuga yuko bizatuma bavamo abahigi bakomeye babihereza n'abana batoya ugasanga nk'umwana w'imyaka 8 bo baramuhereza gakurura kugira ngo azabe umuhigi w'inkogoto mu Kinyarwanda niko bo babyumva nyine mu muco wabo muri abo bwoko rero bwa Hadzabe tribe icyiza cyabo bo barasangira ntago ari banyamwigendaho niba bavumbuye nk'inkende cyangwa impara nkuko twayibonye haruguru cyangwa nk'inguge bo barasangira bo bicara hamwe bakaganira bakarira hamwe bagasangira biba ari ibintu bishimishije kubareba batandukanye natwe twitwa ngo twageze mu iterambere ngo tugire urukundo ya ari abantu bagira urukundo pana twebwe twe turabeshyanya bitandukanye nabo muri Hadzabe tribe bo muri Hadzabe tribe bo ntibasanzwe ubona yuko ari abantu ba sharinga cyangwa basangira hamwe basangira kabisi na gahihi ariko disi burya ntago buri munsi bibahira ntago bibahira buri munsi iyo bagiye guhiga wapi hari giye batahira aho ngaho hari giye batahira aho ngaho pe byabacanze bagataha bika byanze bagatahira aho ngaho bibaho nkuko natwe mu buzima busanzwe nk'abantu bakora nk'imirimo isanzwe yenda atari umushahara ku kwezi badahemberwa ku kwezi usanga rimwe na rimwe hari igihe byanga nabo muri Hadzabe tribe rero cyangwa mu bwoko bwa Hadzabe nabo niko burya bigenda abantu rero abantu bagira ururimi rwabo rwihariye unique language
bagira ururimi rwabo rwihariye rudasanzwe, aho usanga mu ndimi zabo iyo bavuga harimo ibyo bita pop and click sound. Bakavuga kujya kumvunga avuga babyita click and pop sound. Aba bavandimwe rero ururimi rwabo ni ururimi rukomeye cyane, bavuga yuko abahanga mu ndimi bavuga ko ari rwo rurimi rukomeye, kandi koko iyo bavuga biba bigoranye cyane, biba bigoranye cyane, biba bigoranye cyane kugira ngo uzu no kubisubiramo, usibye no kubisobanukirwa kugenekereza no kuba wasubiramo apana uve kuri babandi bavuga ngo igifaransa kirakomera. Oya, igifaransa kiroroshye cyane kugira ugeranyije n'uru rurimi. Uru rurimi rwo ntabwo rusanzwe, kugira ngo uzasubiremo ibyo bavuze biragoye. Ugasanga umuntu yitwa ngo no, akaba ari izina ry'umuntu. Ugasanga umuntu yitwa ibyo iryo ni izina ry'umuntu. Ugasanga umuntu yitwa ubwo ni izina ry'umuntu ubwo uguvuze. Aba bavandimwe bagira ururimi ruteye ubwoba kabisa, bagira ururimi rudasanzwe, ururimi rumwe rukomeye cyane. Kandi ikindi dusanga muri aba bavandimwe mu kijyanye n'ururimi rwabo, ururimi rwabo ntago barwandika, nta hantu ushobora gusanga izindimi zabo zanditse. Oya, ntago ushobora kuhabona. Nukuri uvuga gutyo gusa bikarangirira aho ngaho. Nta bantu rwose, nta hantu ushobora kubona nk'uko ushobora kubona ikinyarwanda cyanditse ahantu, igifaransa, izindi ndimi za kera cyane nk'ikigereki n'ikilatini ushobora gusanga aho byanditse hari n'ababizi. Ariko ururimi rwitwa Hadzani, ubwoko bwabo babwita Hadzabe, urwo rurimi bakarwita Hadzani. Kugira ngo rero uzasubiremo ibyo bavuze biragorenye cyane, dore yuko ntaho byanditse ururimi rwabo, ntaho rwanditse, ni ukwikoca. Aba bavandimwe rero akenshi usanga basmokinga cyangwa binywera agatabi nk'uko twayibonye haruguru, ariko ntabwo ari nk'iri tabi iringiri. Buya, bo bafite ibindi banywa, n'ibi babi bimeze ukuntu bazingazinga barangiza bakabinywa. Oya, nta nubwo bazi n'urumogi, urumogi rubahari rwabica rukabamara. Ubu ntabwo banywa urumogi cyangwa iri tabi iringiri tunywa igi gikamba, twe twitwa ko twateye imbere. Oya, bo bafite ibindi byabo banywa bazingazinga bakanywa, ariko bijyanye n'umuco wabo bo bavuga yuko bituma bavama abahigi b'umukogoto. Mu gihe twebwe itabi bitewe n'iterambere twitwa ko turimo kugeraho, usanga amaleta menshi ari buzanya hari ahantu bagenewe hahura abantu benshi, bakagira ahantu bagena banywera itabi n'ibindi bitandukanye rero n'ubuzima bwacu tubaho bwa buri munsi. Aba bavandimwe rero ni abavandimwe babaho mu buzima butangaje nk'uko twagiye tubibona. Kandi turashimira abantu bakomeje gukanda subscribe, ni igikorwa cyiza ukanda subscribe munasharinga ibiganiro byacu. Ikiganiro ubona ukuntu ari cyiza, ushobora kugisharinga abandi bantu batazi amakuru y'aba bavandimwe bitwa Hadzabe tribe bibera muri Tanzania. Akenshi usanga muri Tanzania leta igerageza kubafata ikabajyana mu mashuri, ariko hari igihe byanga bikaba iby'ubusa. Bo bavuga yuko ari ukwica umuco wabo. Leta ya Tanzania irwana nabo buri munsi, ishaka kugira ngo bajye mu mashuri bave muri ubu buzima bwo guhiga. Kandi nibyo kuko isi tugezemo kwirukanka ku nyamaswa mpaka kuyifashe bitangaza n'abakerarugendo. Aba bantu rero binjiriza akayabo Tanzania kuko bakorerwaho ubukerarugendo cyane, bukabinjiriza amafaranga menshi cyane, binjiriza leta ya Tanzania amafaranga menshi. Cyo kimwe no muri kimwe n'abamasayi no muri Tanzania bariyo, binjiriza amafaranga menshi, amadovize menshi ibihugu bya Kenya na Tanzania ho
abamasayi babarizwamo kimwe n'aba bantu bitwa Hadzabe tribe nabo binjiriza leta amafaranga menshi cyane menshi cyane. Turabashimira abari bakurikiye ZD News Rwanda, njyewe banyita Mr ZD, turabashimiye cyane tubifuriza ibyiza mu kandi subscribe mukore share comment ibiganiro byacu n'ubusesenguzi nakagaruka kandi turabakunda cyane mwese.